Excellency Donald Trump, Nyakubahwa Donald Trump, Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ba nyakubahwa bayobozi b'ibihugu na za guverinoma n'abahoze ari abayobozi, banyacyubahiro mwese muteraniye hano. Ndashaka gutangira nshimira bagenzi banjye bo ku mugabane wa Afurika. Ariko rwose ishimwe rinini cyane rigomba kujya kuri Perezida Trump. Akarere kacu ntabwo kagarukwaho kenshi mu makuru mpuzamahanga, ariko igihe Perezida Trump yabonaga amahirwe yo kugira uruhare mu kugarura amahoro, yahise abikora. Uyu mubano mubi tumazemo imyaka 30, twabonye ibiganiro ndetse n'ubuhuza byinshi cyane, ariko nta na kimwe cyabashije gukemura ikibazo nyamukuru. Perezida Trump yazanye imbaraga nshya n'imikorere mishya, byatumye haboneka umwanya wo kugera ku kigero nk'iki kidasanzwe. Uburyo bwe ntibuhengamiye ku ruhande na rumwe, ntarengera uwo ari we wese, atwerekeza ku buzima bw'ahazaza atari amateka y'ibyahise, kandi ashimangira ko inyungu z'amahoro ari iterambere n'ishoramari, harimo n'iriva muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ikindi kandi uburyo bwa Perezida Trump ni ubushishozi bushingiye ku bikorwa. Uyu murongo w'ibiganiro ntabwo yawugize intego yo kwigira, ahubwo yawugize inzira iganisha ku gisubizo. Ibyo byose byamanutse no ku itsinda rye ryatangiye iki gikorwa. Aha ndashaka kuvuga by'umwihariko Sekreteri Rubio, ntibagiwe na Burose, kugira ngo mbashimire byimazeyo. Ntitwari kuba tugeze aha uyu munsi iyo haba atari imbaraga zawo. Ubu dufite inzira isobanutse kandi ifite agaciro kurusha, bityo ubu dufite inzira isobanutse kandi ifite agaciro kurusha izindi zose twigeze kugera. Aya masezerano atanga ibikenewe byose kugira ngo uyu mubano mubi urangire burundu. Niba kandi aya masezerano azahura n'igeragezwa cyangwa ibintu ntibigende uko biteganyijwe, nta kizashyirwa kuri Perezida Trump. Nitwe ubwacu tuzaba dufite inshingano z'ibizaba bibaye. Nitwe muri Afurika hamwe n'abandi bafatanyabikorwa bacu tugomba kubungabunga no kwagura aya mahoro. Nta gushidikanya ko imbere hari ibyiza n'ibibi ndetse n'ibigeragezo, ariko u Rwanda ndabizeza ntiruzafata uruhande. Icyo twifuza kimwe rukumbi nuko igihugu cyacu kigira umutekano n'amahoro arambye nyuma y'amateka mabi twanyuzemo. Dushaka gusa kureba imbere mu cyizere cy'ejo hazaza heza, hateye imbere kandi hateganye. Bwana Perezida, namwe banyacyubahiro, ndabashimira kubw'umwanya mwafashe mukanyumva. Murakoze. The President of the United States. Nyakubahwa Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Donald Trump. Ladies and gentlemen. Banyakubahwa banyamuryango b'itsinda ryaturutse mu bihugu bitandukanye n'abashyitsi b'icyubahiro, nk'uko tumaze gushyira imikono yacu ku nyandiko ishyiraho amasezerano ya Washington ku mahoro n'iterambere, ndumva ku bw'abanyekongo mfite ishimwe rikomeye ndetse n'icyizere gifatika. Mbere na mbere ndashaka gutanga mu buryo bwubashywe cyane
ishimwe ryacu rikomeye kuri perezida wa leta zunze ubumwe za Amerika bwana Donald Trump. Ndashimira ubuyobozi bwe, ndashimira n'abanyamerika bose ku ruhare rukomeye bagize mu kwegereza no guhuza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda. Ndashimira kandi n'abafatanyabikorwa bacu bo mu karere ndetse n'abafatanyabikorwa mpuzamahanga kubera ukwiyemeza kwabo no kwitangira amahoro. Nibo badufashije kugera kuri ibi bihe by'ingenzi muri uru rugendo rwerekeza ku mahoro. Mbere na mbere hari Sheikh Yani Ahmad Adani, dufite perezida Joao Manuel Lorenzo, perezida wa Angola, akaba n'umuyobozi w'umuryango wa Afurika yunze ubumwe muri iki gihe. Hari kandi na perezida wacyuye igihe wa Kenya Jomo Kenyatta, mugenzi wanjye ndimo kumubona hano mu cyumba. Abo banyafurika bakomeye nibo batangije Rwanda process na Nairobi process. Ndashimira n'abandi banyamuryango bose ba Afurika bagize uruhare mu kudufasha ku rugamba rwo kugera ku mahoro, kandi nizeye ko ubu koko tugeze ku musozo w'imyaka y'intambara. Amasezerano ya Washington si impapuro zindi zisinywa gusa, ahubwo ni impinduka ikomeye mu mateka azana inzego zihuza ibikorwa, urufatiro rushingiye ku bukungu bw'akarere kugira ngo abaturage bacu bahabwe uburyo bushya bwo kubona ejo hazaza heza. Guhagarika kwisubiramo k'urugomo, kwimurwa ku gahato, kutizerana ndetse no gushyamirana, tukinjira mu gihe gishya cy'ubutwererane, ubucuti n'iterambere rihuriweho na bose. Ku birebana n'inshingano, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yiyemeje mu buryo bukomeye gushyira mu bikorwa ibyo twiyemeje muri aya masezerano. Tuzabikora mu kuri, mu bwitonzi, mu murava ndetse no mu kwita ku mutekano n'amahoro y'abaturage bacu, kimwe no ku bumwe n'ubusugire bw'igihugu cyacu. Turizera ko mu buryo bumwe Repubulika y'u Rwanda izubahiriza inyandiko n'umwuka w'ibi twumvikanyeho hano i Washington. Dushaka ubufatanye bw'amahoro bushingiye ku bwubahane, kutivanga mu miyoborere ya buri gihugu no kurwanya imitwe yitwaje intwaro, kurangiza kandi burundu no gushyigikira ingabo zica abantu no gutangira inzira y'uburumbuke bwungura impande zombi. Nizeye ko uyu munsi ari intangiriro y'inzira nshya, inzira isaba imbaraga, rimwe na rimwe ikaba ikomeye, ariko ariyo izatuma amahoro ataba inzozi gusa, ahubwo akaba impinduka zifatika. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo izuzuza inshingano zayo mu cyubahiro, mu bwitonzi no mu kuri. Hamwe n'abafatanyabikorwa bacu tuzaba maso, twitonze, kuko tutigeze ducika intege. Tuzarebera ibintu mu mucyo, ariko dukomeye ku cyizere cy'ejo hazaza. Aya masezerano ya Washington ku mahoro n'iterambere agomba kuba ikimenyetso cy'ubwitange budasubirwaho bwo guhindura urupapuro rw'amakimbirane no gufungura igihe gishya cy'ubutwererane n'amahoro arambye mu karere. Murakoze. Nyakubahwa Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bakuru b'ibihugu n'aba leta, ba nyakubahwa banyuranye n'intumwa ziturutse impande zose, ni iby'agaciro n'ibyishimo byinshi kuri njye
kuba mpagaze imbere yanyu uyu munsi kugira ngo mbagezeho ibyishimo byacu. Mu buzima habamo byose, habamo igihe cyo gusenya ariko hakabaho n'igihe cyo kubaka, habaho igihe cy'umubabaro ariko hakaba n'igihe cy'icyizere. Uyu munsi turi kunyura mu bikomeye, duhagaze imbere y'amasezerano aduha icyizere gishya ku baturage ba Kongo n'akarere kose k'ibiyaga bigari. Ndashimira buri wese wagize uruhare mu gutuma uyu munsi ugerwaho. Turasaba Imana kutuyobora no kuyobora intambwe z'abantu bose bafite umutima mwiza bazafatanya mu ishyirwa mu bikorwa ry'aya masezerano. Kugira amasezerano ni kimwe ariko kuyashyira mu bikorwa ni ikindi gikorwa cy'uburemere bwinshi. Niyo mpamvu mbasaba mwese kugira uruhare mu gushyira mu bikorwa ibyo twiyemeje. Ku ruhande rwacu, aya masezerano y'ubufatanye mu bukungu bw'akarere aje kongera imbaraga mu mikoranire isanzwe ihuza Uburundi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu rwego rw'ubukungu. Uburundi bufite uruhare rukomeye mu gushyira mu bikorwa ubu bufatanye buriho hagati y'ibihugu bitatu. Twizera ko twese hamwe tuzabasha kugera ku mahoro arambye no ku mutekano uhamye mu karere kose. Murakoze. A long-lasting peace and stability throughout the region. Thank you very much.